Nongeye kubasuhuza rero, Rubangukanabigwi rwa Rutigimbwa, ubukombe butari ingimbi koko, ariko akaba umutaramye cyane, imfura yanyu byahamye. Murabizi neza rero ko gahunda ari ya yindi ngira nti: "Umuco wacu ukure wagagaze wande kandi ukomeze kugaba amashami." Muti: "Noneho rero Rubangukanabigwi, uyu munsi noneho tugiye gutaramira kuki?" Murabibona rero, turi kumwe n'umwana, umwana ukiri mutoya cyane, umwana w'umukobwa w'imyaka 10. Nk'uko mubibona rero, uyu ni umwana wiziritse kuri gakondo. Reka maze mukeze kuri channel ya MC Rubangukanabigwi, maze asuhuze Abanyarwanda. Mama, ndi umwana utari reja reja, ishakaje ibyuma, henda icyuma sindakuma, henda ivubi sindakavuye, ndarwiga ntibahandura, ndi nka bushari, henda inyayo itari igisiga, ndi intore batarama mu gitaramo, henda mukundwa ukunda Imana n'abantu, nkabaruta ahandi nkomere. Amazina y'ababyeyi ni umukorone, nitwa Mukundwa Nyeza. Iyo turi mu gitaramo nk'iki ngiki, ndamutswa Mutetera Ruhimbi, nkaba mu rugo rwuje ishyano. Aha mbivuga cyane rero nti: "Rubangukanabigwi aho buzakera akatari kera, uyu muco wacu turaza kuwusigasira maze kandi koko hehe no gucupira." Mukundwa ukunda Imana n'abantu, ndagira ngo muri makeya ubanze byibuze Abanyarwanda barimo baribaza bati: "Ese uyu mwana ubundi iyi nganzo koko ashobora kuba imurimo neza?" Ndagira ngo ubanze ukenyemureho gakeya nko mu mahamba, ubanze ukumbuze Abanyarwanda koko bumve uwo muhogo wawe. Ye wanjye iwe mama, inka we yazirimo nkungu y'umutwe munini ya rukataza, imwita muri nzobe, izuba rikaka mu rya gitegenya. Wangeriwe yeee wangeriwe, erega nkunda batahira kandi nzajya kumutahira ucyura nyabona nk'umashini. Mama, mpaye inka. Yeee wangeriwe, ebe murekezi wo mu barinda n'abarinda. Ese ngo. Uramenye nujya kurekera ntuzarekere mu rwobo, uzarekere mu mbuga. Wangeriwe yeee wangeriwe. Aha mwamwumvise rero, ndagira ngo uhite unakubita ubangura, maze uhite uzicutsa, uzihamagare numve, umbwire iyo ukunda kuvuga, iyo iwanyu hano mu Bufundu mukunze kuvuga koko, ya yindi mukunze gutarama cyane mukizihirwa. Impamvu inka ni ibizuru by'imivuba, ni ibihembe by'imigazo. Ibona uwarwaye ngo yayinaniye, yabona uwasibye ngo yasiganye. Iragira yitwara utishawe, yenda inkoni, akenda inkuyo, akayikuyakuya, akayiragira, yayicyura akayihamagara. Iyo nibabaza n'irumbura n'ishokana bigega, ikaba ubwato bwa Kagame. Ese Impamvu mu guhaguruka asigana umugabo izariwe ku Umva inka ye. Izigeze ya ruguru, iziva urugamba ruyegega. Mama, mpaye. N'uwigendera aragaruka. Wino rugamba. Inyambo za Rwego iziba abana ingamba ibari baturanye n'umwe, izo nkoni baraje kuzimenyera, izo nkuba zikomeza igisagara, zibanyagira ubudasiba. Ni impamo wayinika ntiyarikira. Mureke ndekere, nzanaka umumotari n'umurekezi mwiza. Banyarwanda rero, Banyarwandakazi, ngira nti ngaho murabyirebeye, murabyiboneye n'amaso yanyu. Ngira nti nzabagererayo hose, kereka icyo mutazashaka. Mukundwa, ndagira ngo umbwire ubundi iyi nganzo yawe yaje ite? Inganzo yawe yatangiye ryari? Ese ibi bintu nk'iyo ubikora nta kibazo bigutera? Kareka, nta kibazo bintera. None se iyo wibona nk'umukobwa uri mu nganzo nk'iyi, ubundi iyi nganzo wayikuye iwanyu? Muratarama cyane? Turatarama cyane rwose. Iyi nganzo yikomora kuri nde? Nayikomoye kuri papari, kera nawe yarabikoraga. Ya, nk'uko rero mubyumvise, ndagira ngo ngire nti: Banyarwanda kandi bene Imana, nshuti ya Rubangukanabigwi, abataramye cyane byahamye, ngira nti rero inganzo yacu nakagaruka, turakomeza tujye dutaramana n'ubundi nk'uko bisanzwe, maze uyu muco wacu wande wagagaze ugarishye kandi ugabe amashami. Ngira ni muhorane Imana mu Rwanda. Mwari kumwe n'umutahira wanyu MC Rubangukanabigwi, akaba umusangiza w'amagambo w'igikundiro. Muhorane Imana.